Muhanuzi Samweli wa mbere ibice 16, ni uburyo umugabo witwaga Dawidi, yari umuhungu wo kwa Yesayi, uburyo yatoranyijwe, atoranywa n'Imana. Niko nawe uno munsi wa none utoranyijwe kugira ngo ugezweho rino jambo rya Dawidi. Uyu Dawidi yari umuntu ukomeye, uyu Dawidi yabaye umuhererezi wo kwa Yesaya, uyu Dawidi wumva uyu munsi wa none yabayeho, ntago ari amateka atarabayeho. Iyi ni inkuru yabayeho imbonankubone. Nawe uyu munsi wa none watoranywa, Imana ikaguha umugisha. Kadusenge. Mana, turagushimiye, turaguhimbaje, tugushimiye ineza yawe uhora utugirira Kristo, kugira ngo Mwami natwe tube turiho uyu munsi wa none, nuko twatoranyijwe nk'uko Dawidi yatoranyijwe. Hari benshi Kristo twanganaga bakuwe mu mubiri, ariko twebwe Data uyu munsi wa none turacyahumeka umwuka w'abazima. Turagushimiye ineza yawe, komeza ubane natwe, rinda buri umwe umwe wese ugiye kumvira ijambo, rinda buri umwe umwe wese uri buze kumva ino audio, umuhe umugisha, umweze umutunganye, kandi ubwo tuzagera mu ijuru twese Data uzibuke neza ko twagize iherezo ryiza, uzaduhe umugisha, uzibuke imirimo twakoze. Uri bufate ino audio akayiha mugenzi we, umuhe umugisha. Uri bumve ino audio akumva hari icyo yamuhindurira mu buzima bwiwe, akumva ko hari aho yateshutse, akumva ko hari icyo yakora, Data umuhe umugisha, umweze umutunganye. Ndagushimiye mu izina rya Yesu, amen. Umutwe w'amajambo uragira uti: Samweli atoranya Dawidi ngo abe umwami. Umurongo waho wa mbere: bukeye Uwiteka abaza Samweli ati: uzageza he kuririra Sawuli? Kandi nanze ko aba umwami wa Isiraheli. Uzuza ihembe ryawe amavuta ngutume kuri Yesayi w'i Betelehemu, kuko niboneye umwami mu bahungu be. Turasoma na hano ku murongo waho wa 8 haravuga ngo Yesayi aherako ahamagara Abinadabu, amumurikira Samweli. Samweli aravuga ati: uyu nawe si we Uwiteka yatoranyije. Ku murongo waho wa 9 Yesayi ariyongeza amurika Shama, nabwo Samweli aravuga ati: uyu nawe si we Uwiteka yatoranyije. Nuko Yesayi amurikira Samweli abahungu be 7, maze Samweli abwira Yesayi ati: aba si bo Uwiteka yatoranyije. Samweli abaza Yesayi ati: abana bawe bose ni aba? Aramusubiza ati: hasigaye umuhererezi, ariko aragiye intama. Samweli abwira Yesayi ati: mutumire bamuzane, kuko tutari bujye kurya ataraza. Nuko aramutumira amujyana mu nzu. Yari umuhungu w'inzobe ufite uburanga kandi w'igikundiro. Uwiteka aravuga ati: haguruka umusukeho amavuta, niwe uwo nguwo. Samweli aherako yenda ihembe rye, ihembe ry'amavuta ayamusukaho imbere ya bakuru be. Uhereye ubwo umwuka w'Uwiteka akajya aza kuri Dawidi cyane. Nuko Samweli arahaguruka asubira i Rama. Imana itugirire neza. Uyu ni umunsi w'umugisha, uyu ni umunsi w'umunezero. Yumva kuntu Dawidi yari umuhererezi wo kwa Yesayi, ariko aratoranywa. Uyu munsi wa none ushobora kuba uri imfura cyangwa uri ikirondamfura, Imana ikaguha umugisha. Imana ntabwo izaguha umugisha ihe irebeye ku buryo nguru wa kangahe, ntabwo ibyo ngibyo izabireba. Icyo izareba ni umutima wawe gusa. Ndakwinginze ukimara kumvira ijambo, Imana iriguheremo umugisha. Imana wumve ko mu mutima wawe nawe Imana yagutoranyije kugira ngo ube uri kumwe natwe. Wumve ko kugira ngo ube uri kumva ino audio hari icyo Imana igushakaho. Nimba wumva utsinzwe n'urubanza, tugiye gusenga Imana. Tugiye gusenga Imana. Nimba wumva hari aho waba warateshutse ukumva udashobora kuba watoranywa nk'uko Dawidi yatoranyijwe, uyu munsi wa none ndakwinginze, garuka kwa Yesu, garuka kwa Yesu, dusengane Imana. Ayi Mana ndondora umenye ibyo nkora byose, werekane uko ndi kose, nifata uko ntari, werekane uko ndi kose, nifata uko ntari, ndondorera uyu mutima ni wo ushobora kugaragaza ibirimo mu byihisho byawo, kugaragaza ibirimo mu byihisho byawo. Tugiye gusenga Imana. Niba wumva hari aho watsinzwe n'urubanza, mwene data, ngwino dufashanye dusenge Imana. Uwiteka azadutabara kandi Uwiteka azatugirira neza. Nanone turagushimye, turaguhimbaje, tugushimiye ineza yawe n'ubuntu. Uhora uturinda nta kiguzi dutanze, uhora uturinda nta tutigeze dutekereza ko hari Imana izi ibyacu, ariko turabizi ko utugirira neza. Bana natwe rero uyu munsi, bana natwe buri umwe umwe wese ugiye kumva rino jambo, buri umwe umwe wese ugiye kumva ino audio, muhe umugisha, muhe umugisha, nimuhe umugisha Mwami, ineza yawe umuigaragarize, ahinduke ufite umutima winangiye, umugarure kuri wowe Kristo, mwereke inzira yo gukiranuka, ye kubona inzira yo gukiranirwa, ahubwo azagira iherezo ryiza. Bana natwe none n'iteka ryose. Amena.